murakaza neza rero mu isomo ryacu rya kabiri rya gitari. Mbere na mbere turabibera hamwe ibintu bigendanye na gitari, ndetse turiga gitari nk'igikoresho cya muzika. Tugerageze dusobanure bimwe mu bintu bimwe na bimwe bidufitiye akamaro mu micungire yacu ya gitari. Mbere na mbere, chapitre ya mbere ni ijyanye no kugura gitari n'uburyo bwo kugura gitari. Abantu benshi bifuza gutangira kwiga gitari bagira ikibazo mu bijyanye no kugura gitari cyangwa se no kumenya gitari akeneye iyo ari yo. Mbere na mbere rero, hari impamvu nyamukuru zo guhitamo gitari, zo kumenya gitari ukeneye cyangwa se gitari nk'umutangizi yakunogera mu micurangire yawe. Rero impamvu zo kugura gitari runaka cyangwa se zo guhitamo gitari runaka ziri ukubiri. Hari impamvu ziri personal cyangwa se zawe ku giti cyawe, hari impamvu ziri technical z'ibijyanye n'imicurangire. Mbere na mbere, ku mpamvu ziri personal zo ni zawe ku giti cyawe, ubwo ni wowe uzahitamo uti mfite amafaranga angana n'icya, nkeneye gitari ihuye n'ano mafaranga. Izo ni impamvu ziri personal ku bijyanye n'amafaranga n'ibindi. Ariko impamvu ziri technical ku bijyanye n'imicurangire, aho ngaho ni ugomba kwitonda. Nk'umuntu utangira, mbere na mbere ukeneye gitari itazakuvuna mu micurangire yawe, gitari izakorohereza mu micurangire yawe. Hari ubwoko bubiri bw'ibanze bwa gitari. Hari gitari iri acoustic, hakaba na gitari ya iri electric. Hari electric guitar ndetse na acoustic guitar. Hari gitari bakoze kuvuga ngo ni seshe ya acoustic, urugero nk'iyi, ndetse hakaba n'iri electric. Izo gitari zose rero ziratandukanye, zifite icyo zigufasha mu micurangire yawe. Ariko nk'umuntu utangira kwiga, mbere na mbere electric guitar ni gitari ikenera gucomekwa ku muriro mu gihe ucuranga. Kuyikoresha rero utangiye kwiga, ntago yaba ari amahitamo meza ya gitari, kuko kuba uri gucuranga ijwi ryawe ukaryumvira muri amplifier cyangwa se mu cyongere mu gituma iyo gitari ivuga, ntago ari ibintu byagufasha nk'umuntu utangiye kwiga. Kandi gucuranga ijwi utaryumva ku kanya ukaryumviramo, gucuranga ari uko ufite umuriro, urumva ni ibintu bigoranye cyane. Niyo mpamvu ukeneye acoustic guitar. Acoustic guitar rero nazo ziri ukwinshi. Hari iyo bita Spanish guitar, ariyo ubu bwoko. Hakaba ndetse na steel strings guitar, cyangwa se gitari zimwe zifite imirya y'icyuma. Aho ngaho zose ni gitari zishobora kugufasha nk'umuntu utangiye kwiga, zose ni gitari zakubera nziza. Icyo nge naguhitiramo bitewe wenda n'ingano y'intoki, ushobora guhitamo Spanish guitar mu gihe ufite intoki wenda ziri ndende, kuko ubona ko ni gitari ifite umubyimba hano mugari, bisaba ko ufite intoki wenda ndende ukuntu. Ibyiza niba ufite intoki ndende wahitamo gitari ya Spanish. Ariko sivuze ko ari uzajya uhora ucuranga, ni uvuga ko niyo ishobora kugufasha mu gihe utangiye kwiga. Ariko mu gihe wakomeje kugenda wiga byinshi biguhugura muri gitari, ubwoko bwose wa gitari ugomba kumenya kuba wacurangaho. Dukomeje rero ku buryo buri mu mpamvu ziri technique cyangwa se ku mpamvu zigendanye n'imicurangire yawe. Ukeneye gitari itazigera ikuvuna mu bintu bijyanye no gutuninga cyangwa se kuregera, gitari ikorohereza mu kuyiregera. Mbere na mbere, hari gitari zo mu Rwanda zikorewe mu Rwanda, nazo abantu bakoze kugura ziba ziri ku giciro kiri hasi, ariko ziba zifite ibibazo mu bintu bijyanye no kuregera. Iyo uri umuntu utayitondeye irakuvuna ikakugora, ukajya gusaba gutanga amafaranga kugira ngo ishobore kuba yaba yaregerwa cyangwa se yagirwa neza. Icyo nagushimira rero ni ukugura gitari nziza wifunukurije yawe ku giti cyawe, kandi karite nziza itazigera ikugora mu bintu bijyanye no kuyiregera. Izo ni impamvu nyamukuru zo guhitamo gitari. Tukomeje ku gice cya kabiri rero cy'amoko ya gitari cyangwa se types of guitars. Gitari zigira amoko menshi cyane. Amoko menshi cyane, hari n'izo abantu bodaringa ku ruganda akavuga ati munkorere gitari imeze gutya, ifite ibi, ifite ibi n'ibi. Urumva ni ubwoko bwinshi bwa gitari. Ariko muri bwo ubwoko bw'ingenzi tugira ni ubwoko icumi
kwa gitari dutangiye mbere na mbere hariyo bita acoustic guitar. Acoustic guitar ni gitari yose uzabona ifite body, nivuga gitari ifite ibice bitatu by'ingenzi aribyo head cyangwa kitu mutwe, neck ijosi cyangwa kitu ijosi ndetse na body cyangwa kitu nk'umubiri. Nivuga ngo gitari zose uzabona zifite icyo bita sound hall, uyu mwobo uri hano ari gutuma habaho ya resonance. Nasobanuye resonance ijwi rigahinduka rikaba rya gitari, nicyo niyo twita acoustic guitar ifite iyi sound hall. Ni itandukanye na electric. Noneho acoustic guitar nazo zigira ubwoko bubiri, hariyo bita Spanish guitar cyangwa se classical guitar cyangwa se nylon strings guitar. Nylon barashatse kuvuga plastique ino mijya yayo ibikozemo. Spanish guitar ni iyingiyi ikunze gucuranga indirimbo z'ama Spanish, indirimbo z'ama Spanish cyangwa se ziri zo muri Espanye cyane cyane, niyo mpamvu bayita Spanish guitar. Akaba niyo bita steel guitar cyangwa steel strings guitar. Urumva steel strings, strings ni imirya, steel ni ubwoko bw'icyuma, imirya ikoze mu cyuma, kandi ikitwa nanone folk guitar, nayo ni izina bayihereza iyo guitar. Rero nayo ikunze gukoreshwa mu njyana zigiye zitandukanye, ariko icy'ingenzi ni uko ifite imirya y'icyuma itandukanye na Spanish guitar ifite imirya ya plastique. Ikindi ubundi bwoko bwa gitari dufite nubwo twita electric guitar cyangwa se guitar electrique, bamwe bakunze kubivuga. Hari n'abakunze kwita ngo ni solo guitar, ngo ni gitari ya solo, ariko ntago ari byo. Solo ni uburyo bwo gucuranga gitari, ntago ari ubwoko bwa gitari. Ngira ngo nawe wenda mu isomo ryacu ntuzigere na rimwe ubyitiranya, tugomba kugira gitari, habaho gitari iri electric ndetse na gitari iri acoustic. Yes, noneho electric guitar itandukanye n'izindi ni uko yo idacometse ku muriro, ntago ikora sa ijwi cyangwa se sound nziza inogeye amatwi. Ni ngombwa ko icomeka ku muriro kugira ngo ishobore kugira ijwi ryiza cyangwa se kugira ngo ishobore no kuvuga. Ubwoko bwa gatatu bwa gitari dufite ni ubwo twita electro acoustic guitar. Ngira ngo urabonamo ijambo electro, ukabonamo n'ijambo acoustic. Electro acoustic ni gitari yose uzabona icomekwa ku muriro, ishobora kuba acoustic kuko ifite sound hall, ariko ikagira naho ushobora kuyicomekera ku muriro kugira ngo bikore ijwi. Wenda ushobora kuyicomekera kuri amplifier, iyo mvuze umuriro bavuze iyo baffle yayo cyangwa amplifier speaker yayo kugira ngo ishobore kurangira. Iyo ni electric guitar, electro acoustic guitar, sorry. Ubwoko bwa kane dufite nubwo twita touch guitar. Touch guitar ni gitari itandukanye n'izindi bitewe n'uburyo icurangwamo, ntabwo dusaba akaboko k'iburyo kugira ngo ishobore gucurangwa. Ni gitari icurangwa hakoresha amaboko yombi acuranga kuri neck ya gitari, ntabwo tugiraho ducuranga hafi ya body. Oya, icurangwa imbere hano. Tukagira rero n'ubundi bwoko bwa gitari ariko twita 12 strings guitar. Ngira ngo murabonamo 12, ukabonamo na strings, bivuga ngo ni gitari zose uzabona ifite imirya 12. Iyo gitari iba ifite imirya ibiri igabanyije ibiri, igakora arrangements esheshatu cyangwa se imirya ibiri igakora ibiyenda kungana n'izindi gitari zigiye zifite ibiri, ikaba ifite ijwi rivuga nk'ari gitari wenda ebyiri ziri gucurangwa. Niyo mpamvu abantu bayikunda kuyikoresha cyane cyane mu ndirimbo zitandukanye, mu njyana ya pop ikunze gukoramo cyane iyo 12 strings. Ariko hari n'izindi zifite imirya irenga 12 igera muri za 15 cyangwa se 20, ariko iyi ngiyi 12 strings zirahagarara izo zose. Bivuga ngo hari na gitari zigenda bongera imirya yazo nk'ibifite imirya 6. Tukagira rero niyo bita octop guitar, ari gitari ikunze gukoreshwa cyane mu njyana ya jazz. Ndakeka no mu gihugu cyacu ikunze kuboneka henshi. Gitari zidakunze kuboneka wenda na touch guitar akenshi ntabwo ikunze kuboneka, ndetse na 12 strings guitar. Mbere na mbere rero iyi octop guitar ikunze gukoreshwa muri jazz cyane kuko ijwi ryayo riberanye n'iyo njyana. Tukagira rero n'icyo bita steel guitar. Steel guitar ni gitari itandukanye n'izo zindi zose kuko yo
ntaga ari gitari curangwa ducurangwa muri uburyo yo ni gitari biri hasi nko ducuranga piano igacurangwa ufite akantu ka kalod cyangwa se kicyuma kaba ugenda ushyiraho bikaduwa gucuranga ariko gatanga amajwi cyangwa se ariko kaba gakora kuri neke ya gitari kijosi rya gitari iyo niyo bita steel guitar indi bundi bwoko dufite bwa gitari nubwo twita resonator guitar ari gitari ikunze gukoreshwa cyane muri blues mu njyana ya blues kubera yuko ijwi ryayo rigereranye cyane n'iyo njyana iyi resonator guitar yenda kumera nka acoustic guitar nka gitari za acoustic ariko yo ifite ikintu hano bita plate kiba gisa nkaho kibumbye sound hole yayo icyo kintu rero nicyo gituma ijwi rya gitari rigira karite umwihariko waryo ubwoko bwa cyenda rero bwa gitari dufite nubwo twita bass guitar ubwoko rero ni gitari ibifite pitch iri hasi cyane bitandukanye n'izi zose tugenda tubona ibifite imirya ivugira hasi cyane bigatuma icurangwa bitandukanye nuko n'izindi gitari ubundi bwoko bwose bugenda bucurangwa iyi bass guitar rero akenshi ikunze kuba ifite imirya ine itanu hari n'izigira itandatu hari n'izirenzaho ariko akenshi ni ine muzo dukunze kubona cyane ubwoko bwa cumi rero nabwo bwa nyuma dufite ni ubwo twita double neck guitar ngira ngo murabonamo ijambo double mukabonamo na neck kuvuga ngo neck iyi gitari ifite neck ebyiri cyangwa icyo twakwita nk'amajosi ifite neck ebyiri ziri kuri body imwe neck imwe iri hasi indi ikaba hejuru yayo izi gitari rero uko ari ebyiri ziba ziriho ziba zifite amajwi quality ya sound itandukanye nduvuga ngo amajwi yazo aba atandukanye ari nk'icyo twavuze wenda timbo twasobanuye neza nka karakteristike y'ijwi cyangwa se ikiranga ijwi ziba zivuga bitandukanye bigatuma wenda umuntu uyikoresha yifuza ko wenda niba ari indirimbo aririmba igitero cya mbere wenda agakoresha gitari yo hasi kubera ko ifite wenda ijwi ryoroshye nyuma yagera wenda ahantu muri refure agakoresha ijwi wenda rikomeye cyangwa se riremereye agakoresha gitari yo hejuru ariko urumva ko ziba zifite amajwi atandukanye niho ziba zitandukaniye akenshi yes ubwo rero bwari ubwoko bwa gitari bwose tugira hari zi gitari zimwe na zimwe ushobora kubona mu gihugu cyacu zihari ariko hari n'izindi wenda ziba zidahari bitewe n'uko ubwo bwoko bw'indirimbo zikunze gucuranga tuwenda tutaba gukoresha cyane niyo mpamvu yabyo